Shabla kumunsi wa gatatu wa shampiyona mwashije kunganya n'ikipe ya AS Kigali no mukino kugendekeye gute muri rusange Ego wari umukino mwiza kandi twari twizeye ko tuza gutsinda ariko imigambi y'Imana turashimye n'iryo notari imwe Ego vraiment turashimye Ni iki mwari mwapanze ubundi wenda mu kibuga technique mwari mwazipanze gute byapfiriye he na si kuvuga ngo byapfiriye aha na ni kubera nyene ni resultat y'umupira nuko bigenda ariko twari dupanze gusa tubone amanota atatu kuri match ishize mwari mwanganyije APR yari yabatsinze igitego kimwe ku busa mwari mwaje I Kigali mushaka andi namwe mushaka amanota atatu ntimubashije kuyabona ni iki mugiye gukurikiraho ngo ego tugiye kwitegura uko nuko se tu amanota ari imbere tuyafashe kabisa turayakeneye cyane kuko turacyari inyuma turi kwigana igikombe twese turacyakurikirana nta kibazo kabisa utsinze ubashije gutsinda mu gitego ndakeka ari igitego cyawe cya mbere muri shampiyona kuva ugarutse bimeze gute urumva umeze gute ego meze neza ndishimye kandi gusinda nibyiwanje ndizera uko n'ibindi nzabitsinda nta kibazo unyuze mu Rwanda ujya hanze urongera ugaruka mu Rwanda ubonera iki cyahindutse oya nta na kimwe cyahindutse ntibijyanye nta kindi kabisa hanze byagenze gute kugira ngo wongere ugaruke mu Rwanda tunyire mu migake y'ubundi aho wakinaga kontra yararangiye byagenze gute oya si kuvuga ngo kontra yararangiye ahubwo ibyo twasiziranye ntabwo babimaye niyo mpamvu nahite nsubira mu rugo anga mu Rwanda ni nko mu rugo ni hafi yo mu rugo ndavuga reka nisubira hafi yo mu rugo na kibazo ni iki bari barakwemereye bataguhaye byari biri muri kontra bataguhaye yego byari muri kontra ariko iryo ni ryo ni ibanga giwanje sinshobora kubivugira nga unyuze muri Rayon Sports muzongera mu kine ubundi match zaguza na Rayon Sports zaba yiteguye gute ku giti cyawe nkanje nk'umukinnyi nzaba niteguye neza na kibazo kabisa ni iki uvuga gukina na n'umukinnyi nka Francis Mustafa nka Jimmy Mbaraga n'abakinnyi udefiniza gute kuri wowe gukinana nabo gukinana nabo icya mbere nashaka kuvuga ndishimiye gukina nabo ndi fier ndazi yuko isariyo yose je ndashobora gukora difference nabo bakabikora niyo nicyizere kiwanje ndi kuba turi kumwe nabo ikibazo kiri kuri finissage ego niyo kiri na kibazo ndazi ko iyi deux semaines ya repo bagiye kuduha namba ari icyumweru kimwe ndazi ko coach araza kubikosora turabikora na kibazo ego natwe kabisa murajya ane ya mbere iyo ni ngombwa ni intego yacu n'igikombe turagishaka mbere yuko ugaruka mu Rwanda kugira ngo usinye muri Bugesera nta zindi kipe zari zabanje kukureba cyangwa se muvugane nazo mbere oya na ekipe nimwe yari yambashe kuvuga nayo kiretse Bugesera ariko na nanavuye ariya muri South Africa nja muri Ethiopia nagomba kujya muri Zambia ndabona biratinda ndavuga reka mbaze nje gukina ngana kibazo mbe ndafata rythme mu nyuma ndaza kugenda na kibazo cyane nakubwira ko twakinaga n'ikipe ifite abakinnyi 11 ariko ari byo nabyo bayivugaho ni ikipe ntabwo ari ikipe noya ni ikipe nakubwira ko ishobora gukina n'ikipe ariyo yose ikindi navuga ko ni uko gushaka kunganya ushaka intsinzi biragora ko kenshi twirukaga yo inyuma yo kugombora dushake kandi igitego cyo gutsinda mva ko bisaba imbaraga nyinshi ariko cyo nakubwira mu mukino ni uko urebye ukuntu twakinaga ni imipira wabona ko dufite umupira uko twakinaga wasanga duhagara nabi igihe dutakaje umupira ku buryo pasi imwe yahitaga cyangwa iyo bawugaruraga wasanga muri second ball gukina umupira wa kabiri nta muntu yari ahari kandi niyo ukina n'umukinnyi nka Mbaraga na Chabalala Sepane Poktechi n'abakinnyi bafite kalite bakina amaspace n'abakinnyi batajya badefanda n'abakinnyi babategereje ko ubaho umupira nk'uko mwabibonaga ubundi bagahita bakora de contre nuko byagenze byatugoye cyane kuko
uko twakinaga bagarukaga cyane ubundi twe twatakaza umupira cyane twaba turo turabataka umupira wagaruka muri muri milieu défensif ugasanga na muntu bakita batera de centre ikina kubya ni ke ni muri axe yacu muri défense centrale nuko abona bavuzagurika surtout mu mikino yose maze gukina mbona ko bamaze kudutsinda ibitego byinshi ku masantre no mu mitwe ni ibintu tugomba gukoraho nuko umupira ukora ikosa rimwe bagakosora abiri gutyo ariko navuga ko muri izi match tuba turakora amakosa menshi kuri mu guhagarara hanyuma ubundi coach ushaka gukina gute na Mediano ubona ari nayo ushaka gukorera ibitego kurenza mu ruhande Mediano ya Titi Zidane Rashid na Haruna ushaka kuyikinisha gute ubona birimo bigukundira bo en fait na muri football ntabwo ri nka maji bya bindi tujya tureba ugahita umuntu agahita kwereka ngo tore umuzungu agahita umukwereka football ni travail umugonda umuntu agomba kugenda akora buri munsi nkuko tubizi bisaba beaucoup de répétition dukora répétition nyinshi ukuntu bagomba gukora aho bagomba gusabira ariko izo automatisme ntabwo zita ziza uko babibabwiye uko mu travail bisaba ko mu bikorani nka devoir dukora kuri entraînement ariko muri match bari za examen ukaba evaluer nkuko bivuze ndi d'accord nawe fite ikibazo hariya kuko urebye ziri automatique uko basaba umupira hari igihe basaba ari gusanga nta muntu asabira muri muri space inyuma ya defense ugasanga nabo dushize ku mande ya pas de vitesse le côté nta vitesse yindi tu umuntu ahita ahindura rythme vitesse muri jeu niyo mpamvu wabonye nanjye ndiyo ndashaka des automatismes kubera ko utambaje kubera ikifaruko atararimo urumva ko ndiyo ndareba ukuntu nashaka vitesse na Patrick na Martel ku buryo iyo na Faruko arimo nkuko nuko utabivuze Faruko nawe araza ukabona nkaho mfite bamiriye batanu n'abakinnyi bakunda gukina imipira kuguru ku maguru yabo bagashaka gukina 10 metres gutyo nta vitesse irimo nyinshi imbere ariko wabonye ko Fosso kuri attaque ashobora gukina nk'umu pivot ashobora kuzana igitutu kuba des défenseurs centraux urumva ko ni travail bidusaba beaucoup de répétition icyo nakwemeza ni uko mu mikino tumaze gukina ntabwo ndabona izo desuyo iyo transmission milieu na attaque kuno byatworohera izo automatisme ukuntu twagera muri surface facilement coach calendrier yanyu buryo ipanze ubona bitazabagira wefe twavuga ko negatif muri kushaka resita ku makipe akomeye zimwe ntiziboneke uko umushaka ya nibyo kuko Bugesera sinzi ko ntabwo ari ikipe yoroshye urebye muri département offensif ko nabonye n'ikuntu bakinye na APR ariya ni ekipe ikomeye nuko de fois tugendera ku mazina ariko ni ekipe bafite attaque nziza ku buryo icyo ntababonamo peut-être ko bazi faiblesse yabo ni ekipe idashobora gutangira inyuma ariko bakina nje direct niyo mpamvu ubona barangiza n'umukino bananiwe ku buryo wabirebye ko à la fin 30 minutes za nyuma batari bakiri mu mupira iyo ufite bataka nk'abariya bazi kwirukanka bazi gusaba birukanka byabafasha bya karandiriye byo nuko mwe murebe izi za mbere hariho n'izindi nitugira muri 7e journée hariho Kiyovu Mukura na police zikurikirana urumva ko nta mu match atoroshe ariko nuko naho ushobora guhindura tuzagenda dukina ni championnat kuko hari igihe bigufasha plus ugenda ukina imikino ikomeye bigufasha nyuma ukaze dufata rythme nziza kuko n'ubu tugiye kubona treve ya irimo iminsi icumi ntibeshe urumva ko na axe yanjye Latif na Shafi nakubwira ko nabo bananiwe kuko kuva nangira nabo
sindabahindura urumva ko nabo wabona ko bafite za retare bagonganaga kuko nta wundi ufite bari obligé bakinya mu match zose amiko bakinya mu match zose ya competition match zose zirimo rythme ndabona ko nabo bari bananiwe reka turebe nuko Latif agiye muri équipe nationale ariko nabo ndabona ko ari ikintu cyo kuba bananiwe cyane ariko nibaza ko tuzakora kandi icyo nzi ni dufatisha izo ibyo turo turategura bizaba byiza cyane coach iyo urebye uburyo iyo hari unakina hagati mu kibuga ubona ni fuwasa be umupira hano ashatse hose ari funi ubona yabaye Mr. Ivuya ni consigne wa muhaye kuko akenshi usanga abakinnyi bari gukina na bikanze bari bahagaze nabi ugasanga bagize discipline tactique ni consigne wa muhaye cyangwa decision n'umukinnyi mukuru wayafashe oui wakoze observation nziza muri premier mitaya yakinaga ibyo wabona ko ari we agenda gufata umupira kuri defense ariko ukompanye na deuxième mitaya wabonye ko yese ahindura nicyo tubereho nese nza ndamubwira no ufite limite yawe niye nizo za automatique tuba dushaka kuko n'ubushize twarabivuze hariya babyita mu gifani ku dezone kuva muri poste yiwe akaza cyane muri poste muri ahantu atari ugasanga nk'uko umuvandimwe wabivuze ugasanga dufite abantu batatu bane ahantu hamwe ku buryo nicyo kiduteza ibibazo iyo bawutwambuye haba ariho space niniya ku buryo biba bitworoye kuhita batwataka nibaza ko tuba turabikoraho n'ejo bundi twabikozeho ariko ntabwo bihita biza nk'uko deuxième étape yabikoze nibyo mushakaho kwakiseraje kandi ari imbere agasabira hafi y'umwataka wabonye ko yageze ku mpande inshuro nyinshi ashaka umupira ariko ataje gufata umupira kwa Latif ataje mufata ku Latif umupira kwa Titi nibyo yo ufite équipe nyizi des fois hari igihe bisaba ko kuvanamo imikinire y'umuntu n'ukuntu abaje azi ibyo akina ko ari ibyo kumenyerana nibyo dushaka nibyo washaka ko bose n'abakinnyi beza yumva ko ashaka gufata responsabilité zose akireba uriyo kureba ikipe biba bigwa ariko nziko gahoro gahoro bizagenda bi bahinduka umutoza hanyuma twabonye umusore Fusoni gutera penalty usanzwe niwe sinitite kawawe biwa kwaze gutera kandi jewe responsabilité ubundi muri penalty ndabizi nakinye umupira ubundi penalty ya mbere bari kumwataka ubumwa avantage agomba kugo abarwanira kuba arbitre kandi azitera neza biriya ni choix yabo yo umuntu wafa wa mbere afashe umupira ndabareka bakayitera cyo muzi kuri we Foso azi gutera ariko le gardien yagize amahirwe kuko yateye handi yateye mbere arantisipa biriya ntakundi penalty tout le monde perate ça ntacyo wamuve kuko ya mbere yayitsinze ariko ya kabiri yamunaniye ntakundi ntacyo hanyuma warukomeje kuri defense ariko uwo mwizamu bakame match ebyiri za Rayon Sports match ebyiri za Pro Line bashyiraho niyabuye ibitego icyenda muri match eshatu performance za bakame zo urimo urazibona ya nicyo gihe nuko reka tuvugishe ukuri mukoze akazi kanyu neza mugakoze neza abanyamakuru muri hano mwadufashe mwadufasha kuki kuko abakinnyi bacu juste hari ikibazo mu Rwanda mu banyamakuru après ejo umuhitamuza ku ibintu byose n'umutoza tubafite responsabilité zose ntabwo nateye penalty ntabwo nagize nari mu izamu ntabwo nagize iki kuko umupira iyo muvuga hari igihe mbumva muvuga iby'iburayi exemple bari twese turebera iburayi ukuntu iburayi bazamuka ukuntu ibyo bakora tuzamuka namwe muri abanyamakuru kubeshye mutarebera iburayi deux fois umukinye iyo turangije match gutya responsabilité zose azitazi zimuvaho ahita yumva ko demain c'est coach kubaza kumwataka ariko ari amakosa yakoze igihe ndayamubwira ariko yumvise ya pression yumva ko ari atake ku makosa akora ntabwo ari bibi biramuba ko nanjye
iyo muvuze ibintu bibi kuri gyewe iyo twagaze nabi tugiye nkora effort y'ukuntu kuko ntabwo navuga ko byose muvuga ari bibi ari abantu bavuga kumva ko kuko iyo numvise bose hari akantu ugomba kuva ntabwo ushobora kuvanamo amagambo yose uko ari ijana ni uvanyemo ijambo rimwe umva umuntu icyo yavuze irashobora kugufasha gyewe nibaza ko selo mu manamwe abakinyi bacu ukumva ko muri mu gutsinda deux fois n'abakinyi umutoza bari ku ruhande ariko mu gutsindwa numu toza ariko nabyo ifuko mushamo n'abakinyi ntabwo mvuze ko ari bakame gusa abakinyi bose ukavuga pukwa uyu nkuko bavuze pukwa akinira hano muzare abakinyi professionnel ntabwo bafite pression mu entraîneur bafite pression ya media kuno kwiza kumuvuga niba Neymar yasabye impira baza kumva Neymar arakina ni film ari akina ari babiri batatu bane musaba mudufashije hanyuma ko mushoje mukoze akantu k'inama gusa nka mutinze muri vetsi ngashoboka ko ari byo mutishimiye cyangwa nuko mugiye muri break ya nuko na ni message nashaka ko ntabwo washoba kureba hasi umu entraîneur yeze tukari yose ugomba kuzamura morale y'abakinye nibyo bya break ukuntu buri muntu agende tukatusha ku deux points ibyo tugomba guhindura mentalité tutu na ubundi mbaye 3 jours ya repos tuzongere kwa kabiri turebe ukuntu twagaruka urebye muri rusange je ntabwo ari mbi iyo dufite umupira agiye dukore turo turakina ubona ko hari ikintu ariko nta consistance birimo consistance ni savire ni ukubona ko twafashe ikipe au moins minimum de minute 10 minutes ukabona ko twa turabikora au moins 2 minutes ariko ubona ko biduteje ikibazo sinzo umuntu yabivuze kubera za organisation abantu babakinira hamwe nibaza ko ari byo tugomba kwamiliora beaucoup de répétitions au milieu attaque izo ukuntu dushobora gukina ukuntu ibyo byose tukabi nibyo twahoze tuvuga ko facture de mardi buri muntu agende akore examen de conscience ye icyo abona kitameze neza ari le mental ari ibintu byinshi wumva yuko tari tayari aza tubwire tuganire dufatire dushake igisubizo turimo